Imana, pasiteri. Yego. Ibi bintu bya korona byaratudedeje, niyo mpamvu wantumijeho wenda, ariko nacyo tuze kukigarukaho. Aya, nuko nanasinzemo umwuka uzi ko banza washize. Se nta kintu kirimo aha ariko? Gashizemo. Ibihe ni bibi, uzi ko abakirisitu dusigaye duhura ntibanavugishe. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Dusigaye duhura ntibanavugishe. Ubu ntibafunguye tuzajya tubazana ku muntu. Ahubwo se reka nkubwire, nkamenya amakuru ko ubu impamvu naguhamagaye he twongeye twakoze. Bafunguye insengero. Yampaye umwuka ubu aka kanya tugiye kubigisha. Itangazo ry'abaminisitiri byafunguye insengero. Ubahe, ubahe. Ariko Mana, twaragukoreye rwose. Haleluya! Haleluya, turagushimira Mana. Korona virusi yari tudarije abana we, yari tudarije abana. Ino mu rubindira irengetse, ndabigisha kuva ku munota wa nyuma kugera ku wa gatanu. Mena. Barayazana. Turabikora dute? Ibi ni bya bihe Pawulo yavuze, ibi byagombaga kubaho. Dufite n'inyigisho nyinshi tuzahera kuri urugero rwa korona virusi. Oya, muvandimwe, wigira ikibazo, wigira ikibazo, biriya njye nabiteguye. Si eko bazayakura he amaturo? Amaturo babuze abakiza, ariko ayo kuma bazayabona. Haleluya! None turabikora dute? Hari umumama nakodesheje igipangu, urabizi ko rwa rusengero rwacu baratwirukanye. Hari umumama nakodesheje igipangu, ku marembo ye bateguye neza cyane. Oya, twe tuzababwira ko udupfukamunwa tuzajya tutubihera, naho kugira ngo bajye kukagura baze nzakwereka uko tubikora. Ahubwo tugenda. Kubita imfubyi wiyibwiriza kurira, ndaje mbigishe. Amen, amen. Turakanywa ya baba we, Mungu wasafi kuva ku birere, pasiteri mento. Warize Nd'original. Bibiri bizi mu mutwe. Nd'original sha, byihorere sha. Diyako, itegure, itegure, nanjye nitegure sha. Ibitabo birahari cyane, ibitabo ngibi birahari cyane. Utazatuma ari umuyoboke sha. Byari byarazanye umusaka. Ya baba we, diyako, erega twari twaragowe. Umusaka, twari tureze mu nzu rwose. Telefone yanjye naburaga gato nari nyigurishije. Ariko ubu Imana ikoze ibitangaza ubwo bafunguye insengero. Reka tujye kubigisha. Uyu murimo w'Imana ugomba ukoreke, ibitabo birahari, twarabyihariye. Uyu ntiyabona umukirisitu. Aba nzabaza bite sha? Nkaho umpagarika ibiki? Njye ndi pasiteri meni. Pasiteri se none ni uguhagarika gutyo, ni ukuhagarika? Ugomba gusenga. Niza mbanze mubwire Jack, imiri yanyu ni insengero z'Uwiteka sha. Fasha nkwereke. Nubatseho urusengero se ku mutwe wawe? Iyi ni 2020. Twagiye gusenga. Jack, mufate. Ugomba gusenga. Mudasenze ku ngufu ntitwazababona. Umuntu abirimo neza aragenda bikamubera. Pasiteri, nababwiye ko n'iki gihe bafunguye insengero, Imana tugomba kuyikorera dushizemo ingufu. Ntabwo tuzahora twinginga. Icare. Pasiteri. Karibu. Yesu ashimwe. Rero umukozi w'Imana arahageze, nkagira ngo ibihe birebire tumaze tudasenga rwose, namwe mugaragaze ubushake, mugaragaze ko imitima yacu hari ikiyirimo, cyane cyane ibihe tumazemo iminsi tudasenga. Kandi amashimwe rwose, Imana iradukora ibitangaza. Kugira ngo muzi abantu benshi bapfuye no muri za Amerika na hehe, ariko kuba tukiriho, twitange, tugerageze dufungure imifuka. Ni nayo mpamvu twahisemo guhindura aho dukorera, tukaba twaje hano. Iby'agapfukamunwa tuzajya tukabahera hano. Nta mpamvu mwitonde, ayo mafaranga mwere kuyatanga, ahubwo muyayobore inzira imwe kugira ngo dukorere umurimo w'Imana. Haleluya. Amen. Icyubahiro ni icy'Imana. Gusa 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 rwose rwose. Pasiteri rero, ndagira ngo mutwemerere muri aka kanya izi ntama Imana yabaragije muzigezeho ijambo ry'Imana. Ni karibu. Haleluya. Amen, amen. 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 Haleluya. Insengero bongeye bazifunguye, ariyo mpamvu Amen. ndi bubasengere. Yego. Amen. Haleluya. Nk'uko Imana yaduhaye urukingo rw'agapfukamunwa, Amen. Amen. ikaduha umuti w'amazi ashyushye n'urusenda ngo turwanye coronavirus. Jedi Master, niyo mpamvu rero mwebwe nk'itorero Nyagasani yantumyeho nka Pasiteri Mento, babwire ati 10% mwamaye kuri MoMo ntabwo cyari gihagije, haba ari 1000 bakase 100, haba ari 200 bakaseho 200 sha byarambabaje. Haleluya. Amen. Mbega wakoze iki muri iki gihe cya coronavirus? Nkawe utarohereje pasiteri 1000 cyangwa 2000, 1/10 wagitangiye nubwo bagikataga. Ndababwiza ukuri ko inzara yari inyinshi, ariko amaturo yanyu yankoreye ibitangaza. We watanze 1000 nakiriye 900 sha byarambabaje. Mwa bakozi b'Imana mwarwanye, ariko inzara yari inyinshi. Nubwo mwanyohereje 1000 nkajya mfata 900, 100 barikase. Haleluya. Amen. Haleluya. Reka dusengere abijanditse mu byaha batazi ko Yezu Kristo akiza sha. Mwabonye umwana nazanye twaruriye ku muhanda ndamuzamuka imbere musengere Ibyaha bimuvemo. Turambuyeho akarago sha, n'ubundi niwe dusangira amaturo. Byose biva ku gasambi. Haleluya. Haleluya. Amen. Ay, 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 ay. Haleluya. Amen. Ay, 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 aka kantu murakuzuza. Ey, ey, ey. Diako, baze tubasengere sha. Nako karago sha, wapfukame ngusengere amadayimoni yose akuze. Reka tubakire mu itorero. Diako, dore n'abandi bazi ukuntu bari kukuririmbira. Twese tumeze neza, yewe. Nino coronavirus. Ayiwe azabazana, Yesu azabazana, abari kure bose Yesu azabazana. Azabazana. Yesu azabazana. Abari kure bose Yesu Turamusazeye amadayimoni mu izina rya Yesu. Azabazana. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amadayimoni avuyemo Yesu. Haleluya. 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 Akristo mwene data. Arazanzamutse. Imana yamukijije. Reka dushime Imana. Amen. Muvuge ati amen. Amen. Vuga uti amen. Amen. Nk'uko Imana yabivuze ko bazakizwa kandi bakaza bameze neza, turashimira Imana. Nk'uko Imana yavuze ko bazazana ubutunzi bakabuha Kayizari, turashimira Imana. Diyakoni murabibona ko yaburaye na pasiteri afite icyaka, turashimira Imana. Ubwo icyo mwibwira muracyumva, reka tugere muri wa mwanya wo gutura. Diyakoni, uri tayari? Yego pastor. Reka twasaba uwo twakuyemo amadayimoni kajya kwiyicarira. Murakoze cyane kandi mugire icyumweru cyiza n'inyigisho nyiza. Nimuture ibiceri, ibiceri bisakuriza Uwiteka. Haleluya. Amen. Wibuke ubabwire ko na telefone zemewe, dore ubukene bumeze nabi hano hanze. Ibyo ufite byose bizanire nyagasani. Kubera ko nakize. Ibyo ufite byose bizanire nyagasani. Ibyo ufite byose bizanire nyagasani. Ibyo ufite byose bizanire nyagasani. Ibyo ufite byose Ibyo ufite byose bizanire nyagasani. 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 Ibyo ufite. Muzana.